nk'ubu uwagenda agafata Rwalinda akamubaza ati se Rwalinda ubundi ubuyobozi bw'u Rwanda cyangwa se abari mu buyobozi bw'u Rwanda mupfiki ntacyo yabona ubangira iki ntacyo yabona kubera iki se basuba beshyira ntago yabona impamvu ababeshyira ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe click asukumida tv uno muhungu w'abanyarwanda jiswe izo amipanga icyo gere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi murabizi mba nibere muri za harakati zanjye aho ndimo ndagenda nambuka hirya no hino mu bitangaza makuru ndimo ndagenda ibyagiye bivugwa hirya no hino nanjye nkaza kuza kubikusanya nkaza kuza kubikorera analyse ahangaha kuri asukumida tv televiziyo y'abanyarwanda ndimo ndagenda ntambuka ndeba nyine ibintu bigenda bivugwa n'abantu benshi cyane nagiye gukubitana n'ibintu bijya byandikwa n'umugabo bita Rwalinda Pierre Celeste. Uyu Rwalinda Pierre Celeste ni umwe mu bantu bakomeza kugenda bandika bagaragaza ko mu Rwanda nta droit de l'homme iharangwa. Ubundi droit de l'homme mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni uburenganzira bwa muntu. Noneho nza kwibukaho gatoya ko uyu mugabo Rwalinda Pierre Celeste nigeze gusura iwabo ahakomoka kwa se na nyina ndetse nza kuganira na mushiki we bita nyirabahutu ndamubaza nti ese kubera iki uwitwa Rwalinda Pierre Celeste akunze kuvuga ibintu byinshi cyane abeshya ku gihugu cy'u Rwanda ubundi abagendereye iki abagambiriye iki mushiki warambwira ati buriya rwose mwabantu mwe umuntu bita Rwalinda Pierre Celeste numwe mu bantu igihugu cyafashije kikamufasha mu kwiga buriya yarize ndetse njya mbona n'ibintu byo rufaransa rwose ajya rududubiza rwinshi cyane ariko aza kugira ikibazo cyo mu bwonko cyangwa se ikibazo cyo guturubura mushiki yarambwiye ati rwose muzajye mumwihanganira kuko ni umusazi ariko yewe nakomeza kureba uwo musazi burya n'umusazi hari ibyo atavuga kubera ko ntago umusazi asara ngo maze akomeza ahimbe gusa ibinyoma nganirije abandi bantu bashobora kuba bazi Rwalinda Pierre Celeste bamwe banaturanye nawe mu gihugu cy'Ubufaransa aho yirirwa bunda bunda mbabaza impamvu wenda babona ishobora gutera Rwalinda ahora ahimba ibinyoma nyina kabare mwe mu kinyoma umunsi kuwundi akavuga ko mu Rwanda nta burenganzira bw'ikiremwa muntu nta droit de parler nta burenganzira buhari busesuye bw'abantu kwikora ibyo bashaka abavuga ibintu byinshi cyane ngira ngo wenda n'abantu bajya bamukurikirana ku rukuta rwe rwa X cyangwa se Twitter mujya mubibona ibintu amazi iminsi postinga avuga ko mu Rwanda nta bintu by'uburenganzira bwubahirizwa bwa muntu abantu bose bagiye bahuriza ku kintu kimwe yuko uyu mugabo yasaze yaturubuye ndetse ubwonko bwe bukaba butagikora neza ari nayo mpamvu yirirwa abeshya beshya finda finda ibintu abiterekaho ngaho abandi nabo baza kuza kumbwira ko afite ipfunwe ryuko abandi bantu bose bagiye iburayi bagiye bafasha imiryango yabo bose rwose imeze neza kuba wenda wakumva ko ufite nk'umuvandimwe mu gihugu cy'amahanga nk'akuri ukuntu nyirabahutu afite uwo musaza we Rwalinda nibura yakagombye kuba afite agatelefone nibura yakagombye kuba nawe afasha abandi banyarwanda muri rusange kuba bakora ibikorwa by'iterambere bishobora gutuma hariya mu karere ka Gakenke mu murenge wa Janja naho hazamuka dore ko naho batuye narababaye cyane kuba nabona umuntu nka Rwalinda wirirwa avuga urufaransa rurerure cyane kandi banavuga ko yize ariko ngeze iwabo mu rugo narumiwe cyane narumiwe ndavuganisha koko mwoka byaramwe uyu niwe muntu wirirwa asakuza hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga noneho ikintu cyansekeje cyane hari ibintu yigeze kuvuga avuga ko mu Rwanda ngo mu magereza ngo nta biryo babona ngo bahonyorwa abanyabagororwa ngo bahonyorwa
ibintu nk'ibyo ngibyo. Nza gukubitana n'aka video kwitwa ya kamwana unavuye gereza muri no minsi aho yari yazize gukubita no gukomeretsa umwana yakayivugiye wenyine. Yavuze ati rwose buriya nifuzaga kuba nakigumira gereza nibura amezi atandatu, reba kabiri nakagaruye meze neza cyane kabisa. Ahubwo ngiye w'ikimbabaje nuko bamfunguye vuba, iyo basinkubita mu amezi nk'atandatu urabona ukuntu nari nangiye gusa neza, nta nzoga naki nta matabi naki. Ibyo ngibyo byahise bimpereza imbaraga zo kuba nakora kiro kiganiro. Noneho mbaza ba bantu birirwa bavuga ngo gereza zo mu Rwanda ngo habamo ubwicanyi bukaze, ngo habamo guhonyorwa, barimo n'uyu Rwalinda Pierre Celeste. None ndagira ngo nkwibarize Rwalinda n'urwo rusura rwawe, ubu yaka uravuga ko hari uwamutumye se kuza kuvuga mwene ibi yavuze? Burya rimwe na rimwe niyo waba wanga ubuyobozi bw'u Rwanda cyangwa se wanga umuyobozi w'u Rwanda, ntuzakore sensibilizasiyo, we bigumane kubera ko wenda wowe urumva utamushaka, ariko reka gukora sensibilizasiyo na za propaganda zo kugira ngo umwangishe n'abandi. Nk'ubu uwagenda agafata Rwalinda akamubaza ati se Rwalinda ubundi ubuyobozi bw'u Rwanda cyangwa se abari mu buyobozi bw'u Rwanda mupfiki, ntacyo yabona. Ubangira iki? Ntacyo yabona. Kubera iki se basuba beshyira? Ntago yabona impamvu ababeshyira. Nakoze gihe bishoboka byose nk'umuntu iwabo wa Rwalinda nasanze batari amboneta, ngerageza ibishoboka byose mbagurira itungo. Ubu ngubu mushiki we nyirabahutu ameze neza cyane, arimo arabona agafumbire, ameze neza cyane. Namusuye ubugira kabiri, nza kwibaza ndavuga nti se koko uyu musaza we Rwalinda wirirwa asakuza hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, buriya iyo yicaye mu rugo akajya mu musarane akongera akagaruka akareba televiziyo akabona wenda twaramugiriye n'ikigongwe tugasura mushiki we atarigeza namufasha yaramutereranye, ubwo nta soni n'ikimwaro bimutera kweli? Ese ko yirirwa avuga ko mu Rwanda hari abaturage bahonyorwa, nibyo yirirwa avuga ku mbuga nkoranyambaga ko nta muntu urahohotera mushiki we, ko afite n'abandi bene wabo n'ubundi hariya muri janda ko nta muntu urabahohotera? Rimwe na rimwe iyo umuntu agiye kubeshya ujye ugerageza uvuga uti ese koko ibi bintu ngiye kubeshya bizafatisha cyangwa se bizakora. Ubutumwa bugufi rero kuri Rwalinda ndetse akaba ari n'inama y'umunsi gasundi kanyoko Rwalinda Pierre Celeste, inama nkugiriye genda wicare wongere witekerezeho, utekereze no kuri famiye yawe, ubafashe mu kwiteza imbere, ubagurira imbuto. Dore turi no mu gihe cy'ihinga, akavura karimo karagwa, naho ubundi byo kwandika manjwe n'ubusabusa wirirwa ivugira ku mbuga nkoranyambaga, ibyo ngibyo abantu barabirambiwe, abantu bamaze kubona ko binateye n'iseseme. Shaka ukuntu ufashe umuryango wawe bikenure, nawe bizaguhesha ishema ahantu uri, cyangwa se mo kimwe uzahitemo uvuga uti yewe ndabakarabye bakomeze bafashwe n'abaturage bandi, kuko n'ubundi twebwe gahunda yacu nk'abaturage b'abanyarwanda ni ukugira ngo twese tuzamurane, ntihagire n'umwe usigara. Mufite amasambu manini yagakwiye guhingwa. Buriya nagize initiative yo kubona namugurira ihene mushiki wawe, nawe wagakwiye kuvuga uti ese ko uriya muvandimwe yamuguriye agahene kamwe ifumbire azabonera hagije, nanjye reka ngura agahene ka kabiri. Ako kigoryi kiri aho ngaho gusa kirimo kirandika ibintu by'amafuti by'amabura kindi biri aho ngaho. Wa kigoryi we itakurura mushiki wawe ibyo by'amanjwe byo uzagira ubive mu gicocu. Mukore subscribe cyangwa mururere.